Yesu ashimwe cyane, nongeye kumusuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya wacu Youth Time Revival, urubyiruko n'igihe cy'ububyutse. Turashima Imana yakomeje kubana natwe kandi ikomeje kubana natwe mu rugendo turimo twiyemeje. Twatangiye amaso yacu, intambwe zacu, dukomeje gusenga, gutegereza kumva Imana mu ijambo ryayo, ari nta kindi dusaba Imana kutwatsamo umuriro w'umwuka wera, tukaba mu mwuzuro w'imbaraga z'ububyutse. Imana iguha umugisha rero. Uyu munsi Imana yifuje kuvugana natwe ngo iki? Reka turebe hano mu rwandiko rwa Petero wa kabiri. Petero wa kabiri, urwandiko rwa kabiri rwa Petero, hari amagambo meza avuze ngo kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana, kwihangana mukongereho kubaha Imana. Imana ishimwe cyane. Tugiye kureba ijambo rivuga ngo umwifato uzanwa no kwizera. Imana igiye kuvugana natwe muri uyu munsi ngo umwifato uzanwa no kwizera. Kwizera, tumaze iminsi tukurebana, turi mu kwezi kwa gatandatu, aho turi kuvuga kwizera kuduhindura abana b'Imana. Twagiye tubona byinshi mu byo Imana ishaka kutumenyesha kandi iri kugenda itwungura kumenya muri rwa rugendo rwacu turimo rutwerekeza ku bubyutse, muri revival. Ariko uyu munsi Imana ivuze ngo umwifato uzanwa no kwizera. Kwizera twasanze ari imbumbe y'amakuru atuye mu mutima wanjye no mu mutima wawe. Aya makuru ni amakuru afite imizi ku rwego, ni amakuru dufitiye ibyiringiro kandi ibyiringiro bitadukoza isoni. Aya makuru rero agwiriye muri twebwe, ariko kandi ijambo ry'Imana uyu munsi ryongeye kuza riratubwira ngo kwizera, hari umwifato uzanwa no kwizera. Ayo makuru hari ikintu yakoze mu buzima bwacu, yazanye undi mwifato. Mwene data, ndagira nkubwire ngo turimo dutekereza ububyutse, turimo dutekereza imikoranire yacu n'umwuka wera iri ku rwego rw'igiye imbere cyane ndetse ruteye imbere. Ariko Imana irongera kutwigisha uyu munsi kugira ngo tumenye ngo dukeneye kureba ndetse no kwitegereza ubuzima bwacu nyuma yo kwizera na mbere yo kwizera, tukabona itandukanirizo. Kuko hari imyitwarire, hari imico, hari imyifatire iza mu buzima bwawe kandi ikinjirira mu muryango witwa kwizera. Ijambo ry'Imana dusomye hano riravuze ngo kumenya mukongereho kwirinda. Kumenya twasanze ari ikintu gikomeye cyane gifungurira kwizera mu buzima bwacu, ariko dusanze kimwe mu bindi bintu by'ingenzi mu buzima bwanjye nawe, umwifato ukwiriye kugira, udakwiriye gusiga, nakwiriye gusiga. Mwene data, Imana yongeye kuvugana nawe ngo kwirinda. Kwirinda ni indangagaciro Imana ishaka ko yinjira mu mutima wawe mu rugendo turimo rwo gutegereza ndetse no gushakashaka uko twakinjira muri ubu buzima bwa revival turi kuvuga. Kwirinda ni ngombwa mu buzima bwawe. Imana irongera kukwibutsa ngo kwirinda. Kwizera, wizeye Kristo kukwigisha ibyo ukwiriye kwirinda. Bijya bigorana cyane kuvuga ibintu no kurondora ibintu, ariko Imana ishimwe yaduhaye umwuka wera, kandi umwuka wera murabana, muragendana naho uri muri kumwe, ndetse hari n'ibyo akomeza kugenda akubwira buri munsi ukwiriye kwirinda, ukwiriye gusiga, ukwiriye kurekura, ukwiriye kudaturana nabyo. Hari inshuti, hari imyitwarire runaka, hari imikorere runaka. Ibyo byose umwuka wera iyo yabijemo kugira ngo agufashe kubwire kwirinda muri byo, ndagusaba kandi Imana iri kugusaba kugira ngo imbuto yo kwirinda ikurire muri wowe mu izina rya Yesu. Ntabwo byemera ko kwizera kwakinjira mu mutima wawe ngo gusangane umwifato kandi gusige nta mwifato kugusigiye. Kwirinda ni ngombwa muri ubu buzima, muri urwo rugendo.
kandi ntibihagarariye aho ngaho. Ijambo rikomeye cyane rivuga ngo kwihangana. Reka nkubwire mwene data, mushiki wanjye, youth time revival, Imana iri kuvugana natwe iki muri aka kanya. Ntabwo byemera, ntabwo bishoboka ko abantu b'abajene babana n'Imana bagatekereza umushinga Imana ibahaye gutekereza witwa ububyutse, ariko bagatakaza kandi bakabaho urugendo rwo kutagendana n'iyi ndangagaciro yitwa kwihangana. Kwihangana ni ingenzi, ndetse ni ingenzi cyane ko tumenya ko Imana iduhamagara kandi ariyo kwizerwa, ishobora byose, ariko iri kukubwira ngo ikeneye kukubona wihanganye. Ibaze nawe kwihanganira ibintu Imana ishoboye. Ese kubera iki Imana ishaka ko nihanganira ibintu ishoboye? Ibyo ngibyo nabyo Imana izakubwira impamvu yabyo, kandi uzasanga impamvu z'Imana iteka ryose ni impamvu nziza zo kukugirira neza. Ariko Imana yongeye kuguha inama, irakubwira ngo kwihangana ntikuze kuzima mu mutima wawe mu rugendo turimo. Nta kintu gikwiriye kuguca intege, ukwiriye kuzirikana kandi ugazirikana umwami wawe ko ashoboye byose. Ibyo agusaba kwihanganira si uko bimunaniye, ahubwo ni uko ashaka ko wihangana. Imana ijya yifuza ko wihangana uyu munsi, kubera ko ari nta yindi mpamvu wakumva mu matwi yawe iguteye kwihangana. Ariko Imana ishimwe ko ku iherezo ryo kwihangana tujya tunezezwa n'uko twihanganye, kandi koko hari impamvu nyinshi zagombaga kudutera kwihangana. Uyu munsi ushobora kubona nta mpamvu n'imwe igaragara ifatika wihanganye, ariko tegereza Imana gatoya uzamenya impamvu wihanganye, kandi uzanezezwa n'uko Imana koko yaje kukwihanganisha no kugushyiramo kwihangana no kugusaba kwihangana mu gihe gikwiriye, kuko byari bikenewe. Kwihangana rero ni ngombwa, ni ingenzi. Turi kuvuga umwifato uzanwa no kwizera. Tubonye kwirinda ndetse tubonye no kwihangana. Hanyuma rero hari ijambo riri gusoza rivuga ngo kwihangana mu kongereho kubaha Imana. Imana irashaka abajene bayubaha, Imana irashaka abakobwa n'abahungu bayubaha. Revival, ububyutse ntabwo bwemera abantu batari ku rwego rwo kubaha no kubahisha Imana mu buzima bwabo. Reka njyewe nawe tube abambasaderi beza bo kugira ngo izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro muri sosiyete turimo, mu miryango tuvukamo, mu mashuri twigamo, muri business dukoreramo. Hahandi wirirwa, hahandi uba, hahandi ugendagenda, ntabwo byemera, ntabwo bikunda ububyutse ko bwaba, ko reveil yaba, ko Umwuka Wera yakemerera gukorera hagati muri twebwe, ariko tutafite iyi ndangagaciro yo kubaha Imana. Ubaha Imana, ubahisha Imana. Kubaha Imana, impamvu imwe muri nyinshi eshatu tubonye zikomeye zishobora gutera umutima w'Imana, zishobora gutera Imana kuba yakora ibidasanzwe muri sosiyete iguhagaritsemo uyu munsi. Imana ikumpera umugisha. Kwirinda, kwihangana ndetse no kubaha Imana ni ngombwa cyane, ni umwifato dukeneye cyane kandi duhabwa no kwizera. Imana ikumpera umugisha. Turacyakomeje gusenga, turacyakomeje kwizera Imana, kandi intero ni yayindi, ububyutse. Dukeneye ububyutse, dukeneye karagita y'ubumana muri twebwe, dukeneye ubuzima, dukeneye imbaraga, kandi imbaraga zikora kandi z'Imana, kandi mu izina rya Yesu Kristo. Bana na Yesu, ugendane na Yesu, Umwuka we akomeze kukugumaho no kukomaho mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.